utumirwa wikendi muri amakuru y'aradiyo y'u rwanda yitwa wihundo sandrine abenshi umumenyereye ku izina rya rufonse nakina muri filime zitandukanye ariko afite umwihariko musebe ibintu byose ngiye kuvugira hano ndugike indi unake si sibyo atama aratamabujamvu ukuntu ibintu byagenze ngewe na musebeyi twarifashe tugenda mucaro iwacu tugezeyo ndamubwira ariko ubundi musebeyi ndakindu twakora ngo abantu bo mucaro bose tubahonyagure arangije arambwira twagikora ahubwo weho ngira inama ndangije ndamubwira ngo weho nushaka ubere ubu umuntu uvuye muri amerika ngewe mbumuntu usanzwe noneho uzajya ubwira abantu ko baturutse muri amerika muri kenya mu ndara yitwa ahantu hitwa muri kenya arangije aravuga ngo yingo tugeze mu cyaro aratangira akazajya abwira abantu bose ngo mami gudu ngo pipo gudu kuko njyewe ndazi icongereza neza ngo azajya anzubiza oke oke yesi yesi oke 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 arangije tugeze mu nzira arambwira ngo abantu ubiwacu bamututse musebe ndakubeshere ndaga ariko ibintu byose byagenze oya bisobanura imbere ya mabuje yarabyemeye yari anyanze yari abantu iwacu baramututse urufunguzo ko ukina mu buryo bw'umwihariko mbere nta bururu n'uruherururimi ikigoyi kubera icyo ikigoyi wagihisemo impamvu nagihisemo icya mbere ndagikunda kuko ni ururimi rw'iwacu kavukire ndi umunyagisenyi so navuga yuko nabahagarariye muri make ndi purawudi aho naturutse niyo mpamvu nahisemo kuba naza ni ayidiya yo gukina muri urwo rurimi aka gace nako umuheye firime umuturanyi ubundi ukina mu muturanyi gusa cyangwa se hari izindi ukinayo oya nyina muri ejo si kera ica kuri arabi eyi kabwire n'abantu ko iyi munsi yatambutse sayine z'amanywa ku batayikurikiranye sa moya n'igice kuri TV wani na bongere kuyireba nkongera nkakina no muri siti medi no muri filime yitwa inshuti furensi ica kuri apulikasiyo ya zacu tv ndetse n'ubu nkabambarizwa no muri filime nshyashya yitwa gahinda kariza wasanga kuri tube cano ya tete porodagisheni aho hose ukinamo uvuga ikigoyi Hoya aho mvuga ikigoyi ni mu muturanyi no muri ejo si kera ubundi ni urufonsina n'iyindi aha rufonsina muri filime ni umukobwa navuga yuko umunyamahane menshi cyane umukobwa utemera yuko abantu bamuyobora utemera gutsindwa wumva ko buri munsi ahora nyine ari hejuru y'abandi bose utavugirwa mu mbese muri make w'amashagaga menshi kubera icyo wahisemo uwo murongo hari aho uhurira n'ubuzima bwawe n'ubundi ntabwo navuga ngo ari ahantu bihurira n'ubuzima bwanjye kubera ko umwanditsi buriya aba afite mesaje ashaka gutanga cyane cyane yuko ibyo dukina hari umuntu ubona ibintu nyineza agahita abona ko ni we rero ntabwo navuga ngo hari ahantu bihurira n'ubuzima bwanjye busanzwe ariko mu buzima busanzwe nta kantu k'amahane kaba karimo se aya ariko na none ntabwo kabura biterwa uretse ko muri filime umeze gutyo ugakina uri umukobwa ugira amahane yego ubu mu buzima busanzwe mu buzima busanzwe ku bantu benshi ubundi abenshi ba nyiragasazi undi mu mama usabana cyane udasabana cyane ariko ku rundi ruhande nyine iyo utaramenya uba ubona nyine ndi umunyamahane koko ariko iyo tumenyeranye ni gusabana bisanzwe bisabane ko ufite umugabo n'abana yego ndubatse ufite umugabo n'umwana umwe uwatekereje ko ufite kwinjira muri ibyo gukina filime Aho igitekerezo cyaje cyera cyane ariko navuga yuko nakuze ari ibintu nkunda ku ishuri nisanga mu bintu by'amakarabu ibintu nk'ibyo rero ku bw'amahirwe nzira nyina kankwa nzi ikina murunana navuga ko ariyo wanyinjije muri ibi bintu muri bibiri n'icyenda filime ya mbere nagiye kuri kamera bwa mbere muri bibiri n'icyenda ubu ngubu saa mbiza bite bwa mbere nabizi icyuya nabizi icyuya n'umuntu ari niba ubwoba bajyaga bavuga akisheni nka titira nkabanza nkihanagura nyine nkumva ni ibintu bikomera ariko ibyo ari byo byose umuntu wese ikintu cya mbere agiye gukora ari ubwa mbere ntago yahita abikora ngo bibe sakisesifu nyine gake gake bikagenda biza noneho ukurikije uburyo ukinamo ndetse n'uko abantu wenda biyumva bamwe batekereza ko ushobora kuba uri umunyamahane hanze ho bakubona buti ahubwo umuntu iyo duhuye bwa mbere nyine biramutungura cya cyambere abazi ko rufonsina ni wa muntu uhora muri za ngutiya ndende rufonsina ni umunyamahane kandi n'ubu ndabona utazambaye wafunze iyi munsi ingutiya ntazisize rufonsina ni umunyamahane bumva ko no muze musanzwe ariko mvuga nyine umuntu bwa mbere duhuye ibyo bintu bitatu biramutungura ariko navuga yuko rwose ibintu nyina nimugira ubwoba ntabwo nta muntu w'umugore wajya ubwira umugabo kuriya kamere ntabwo nta ruraramo kabiri biriya ni filime nyine ahubwo umuntu wibona hino abiriya bine akumva ko ari we namugira inama yuko yakwisubiraho nta mugore wo gushyira isoni imbere y'umutwari yego ni iki cyakugoye cyane muri uyu mwuga ukora ubukina filime urumva ukinana muri nyinshi zitandukanye niki cyakugoye aha navuga icyangoye ni ukuba nyine nakwerekana impano indimo aho bica urumva guhera muri bibiri n'icyenda biba ari urugendo rutoroshye ari rurerure cyane biba bisanga ushyiremo nyine imbaraga nyinshi aho ugeze werekane impano wifitemo navuga yuko nyine bigora cyane kugira urumva abantu bamenye benshi muri makumyabiri makumyabiri nibwo abantu benshi bamenye navuga ko rero bitari byoroshye bakumenyeye muri iki muri firime y'umuturanyi abantu nibwo batangiye kumenya muri bibiri na makumyabiri ni bwo abantu bamenye izina rufonsina kandi urumva anatangiye bibiri n'icyenda ntabwo rero byari byoroshye urwo rugendo rwose rugera mu myaka icumi yose hari akandi gace wibuka muri firime zose hakeyeyeyesi muri ejo si kera kabuga sirive njyewe serafina ndavuze ngo ndago njyaka neza hano uvuze ngo iki ngo ndago ndi umugore wawe ariko sirive aka kanya kakanya kakanya ngo ndago ndi umugore wawe urambindutse umbindi uyinjije umva rero ngo ubwire kandi inzu biremo rimwe ritagira ijyaka kabiri sibyo wose urande bundebe iki niba ukuntu wenda ukareba ndavuze ngo usibye nawe neza na mama neza ndangombwa ushaka muri uru rugo nta nisoni ru rufansi hari nk'abantu benshi bumva uburyo ukina cyangwa se bakareba n'abandi bakina muri filime zitandukanye bakumva yuko nabo bakagombye kubijyamo nk'umukobwa urimo kumva byamutwara iki byamusaba iki kugira ngo nawe yiyumvemo ubwo bushobozi aha icya mbere ni uko uba ubyiyumvamo kandi ubikunze so ari nk'umuntu muri aka kanya nk'umukobwa uri gutekereza kwinjira muri uyu mwuga niba koko abishoboye ntatinye kuko sinema iracyakeneye amaraso mashya turacyakeneye hari abantu benshi bafite impano ariko babuze abantu bazinyuza icyo nababwira cyo ntibategereze ntibihutishe ibintu cyane kubera ko ushobora guhubuka ugasanga ugiye ukoze ibintu bitagakwiye kugira ngo wite mbese umenyekana ntabwo rero ari ibintu byoroshye bisaba ngo ubitwaze gake icyo nakubwira weho uneze amatwi kano kanya niba ukunda sinema nyarwanda karibu rwose turagukeneye ariko icyo bigusaba ni ukwitanga ugakurikirana ibintu bya sinema nyine ikintu ukunda ukurikirana amakuru cyane ukamenya ahantu habereye amakastingi ukitabira ndabizi iyo igihe cyawe cyageze ibintu imana ibigenza neza ni umwuga watunga uba cyane nanjye uranonze noneho dusoza amasegonda mirongo itatu n'iki wabwira abakunzi bawe aho ikintu nabwira abakunzi banjye abantu benshi bakunze kumbaza ngo filime ngo ukina ngo twazikura he twazisanga he ndagira mbabwire ko filime nyinshi kuri ubu wazisanga kuri yutube cano ya zacu tv aho wambona muri siti medi ukongera ukambona no muri iyo filime yitwa ejosi kera ndetse by'umwihariko iyo filime nziza nakubwiye yitwa inshuti furensi ikintu abantu kibasaba kugira bajye bayikurikirana nta mm. n'ubwo iragera kure ni filime nziza mm. cyane ni uko ba downloading mm. applicatiyo ya zacu tvi mm. uh, reka mbabwire ko nkina niikinamico nyina yikinamico hicaho kwa saa mbiri mm. yeah. na 1a kuri urakoze na